Kondera imana umuhungu wa Faustine na Kapira Diedo. Umuhungu mwiza ni igitangaza. Igihangane w'uyu mugeni. Kandi nagumye kwanyaza mudasumbwa wa mudahinyuka. Niba hari ku rugamba ntatirarate kuko yitwite. Kuko yamunze akaramata. Nicyo ndamukiriza. Azanyambaza nanjye mwitara. Uwiteka niwe mwugeri wanjye sinzakena. Harya mwishe mu cyanya cy'ugati mu misiri. Akanyobora inzira yo gukiranuka. Ku mwizina rye. Nubwo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu. Sinzatinya kuko ni kumwe nawe. Ishimba yawe. Kuba mama yambwiye ngo aragushimira wamwigishije byinshi wamuhuguye byinshi kandi impamba umuhaye irahagije kindi kandi irabereye ntazigera kwibagirwa azahora gukunda kandi agukumbura yambwiye ngo umwemerera guhobere agushimire ubupfura bwawe agushimire kuri umubyeyi uri ikirenga mu beza ni wowe mwiza nyina w'umuntu ni wowe mwiza ugira inama ni wowe mwiza ugira imana kandi ni wowe mwiza ugira impanuro n'impuguro bikwiriye kandi bibereye yambwiye ngo akigupfukamye imbere yaguteguriye ikamba ryo kugushimira bwira ikamba ry'uburere bwiza ukiraho rwose ngo yasuku wa mutoje yarayitoye ngiye kwandikiye ku gitambaro cyera kugira ngo aguhe icyizere ko uwo mutumye azaguhagararira neza ahubwo umuhihererekanya bubasha nawe azabyara ihungu na kongo aka karifti ngo nicyo kimuhoza iyo yarize urabubireba muvandimwe yes mukomere umubyeyi amashyi hererekanya bubasha kubyara abahungu n'abakobwa arabikwifurije no kubyara mawe warakoze kuhava kandi ukira
warakoze kuhaba uhagarariye data ubikora neza warwanya intambara twamenye nizo tutamenye umwana turi yagushimira neza yambwiye ngo agushimira wakenyeranaga imbaraga ukajya ku murimo kandi ugakora iby'imbaraga n'iby'ubutwari ntitwigeze tuburara turabikesha imbaraga zawe ntitwigeze twambara ubusa turabikesha ubuhanga bwawe ntitwigeze twandagara nta rubanda wigeze atunyuzamo ijisho ibyo byose ni imitsi yawe n'imbaraga zawe n'ubwenge bwawe ubupfura bwawe n'ubumuntu bwawe duteruye inganzo ngo tugushime uri umunyabigwi cyane mawe munsi wa mbere ataguzaga n'ishuri waryishyuye utitotomba ubikora ntawe musigana kandi iyo mishinga yose uko wayiteguraga uresheje imihiguriye intwari unyemerere tugushimire abana baragushimira baragushimira iby'imbaraga wabakoreye baragushimira kutabatari baragushimira kutagiye gushakira turagira ngo twabasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza ibihe byiza aho kandi tunyaruka tukagenda tukabagerera kure tukabagerera ndetse na hafi uyu munsi turi mu birori bikomeye by'umukozi w'Imana Andre ni umuntu wasenze Imana ni umuntu wakoranye n'Imana hanyuma rero uyu munsi turi mu birori bye ni ibirori byo kujya gusaba no gukwa aho abatumishi bose muri buze kugenda mubona babukereye bakaza rwose mu birori by'umukozi w'Imana hano rero turi kumwe n'umuntu ni umuntu uzwi cyane bakunda kumwita Tonto ni umustari cyane ari muri ubu bukwe yabyambariye Tonto turagusuhuje usuhuze n'abantu bari kwirembo ryera bose murakoze cyane nanjye ndabasuhuje nizere ko ukuntu numva meze namwe ariko mumeze twese niko tumeze turashimira Imana Tonto Steven ni iki kigushimishije kuri uyu munsi kuba uri hano ni iki kigushimishije ubundi mu by'ukuri mu bukwe n'ibyishimo ubukwe bivuze ibyishimo bivuze umunezero na cyane ko buriya ibindi byose ari byo usanga tubamo by'ibirori ariko ugasanga rimwe na rimwe biriya ntacyo yarabivuzeho ariko niba yavuzwe ngo ubukwe bwubahwe na bose
ntago bwa kubaho utishimiwe yego rero buradushimishije ni nayo mpamvu twabukereye tugahagarika imirimo yose ngo tuze tujye inyuma y'uyu mugabo ya Yesu niwe umujye imbere ariko twe tumuri inyuma rwe twese twese turahari Yesu niwe wabwiye umuntu wabwiye ati nzakujya imbere nataringaniye maringaniza ariko twe tumuri inyuma ndabona mwakenyeye mwambaye nk'intore za Rwabugiri n'abami Ruganzu bifite ikihe gisobanuro mu mwuka ndetse no mu muco nyarwanda uyu ni umwambaro babyita mu ndimi z'amahanga toni ni toni rero y'umuco nyarwanda uyu ni umwenda w'umuco tugiye rero mu birori by'umuco ibirori buriya cyane cyane ibintu bijyanye n'isaba ni kwa ni ibintu cyane cyane by'imiryango biri kutimiye niyo mpamvu ababijyamo tuba dukwiye kugenda rwose twambaye ni ibintu by'umuco yego nubwo birana ibivuga ariko mu by'ukuri ngira ngo uribuka neza yuko bigeze no gutuma kujya gushakira umuhungu Isaka tujya kumurambagiriza kandi uzagenda umunsi abira umugeni rero natwe twabukereye tugiye gusaba umugeni wa Ndereye ubu iyi nyambaro ihuriye he nibyo mwizera ntaho bitaniye kuko bwe bamenye Yesu twuzuye umwuka wera turi mu muco twambaye imyenda y'umuco gakondo turi abanyarwanda aha ntaho twatandukanira nabyo turi abanyarwanda ntabwo twakwitandukanya natwe ubwacu twaba tutagira iyo tuva kandi burya ngo utagira iyo ava ntamenya niyajya nyabusa rwose ibi birori ndabona rwose mwabyambariye n'abari bubibone barabona visite Rwanda Yesu aguha umugisha aha turi kumwe n'umukozi w'Imana bamwita biva mu gusenga ni umukozi w'Imana nawe niki cyagushimishije kuri uyu munsi ni umuvugabutumwa nawe kandi Imana iri hagurukije tunejejwe n'Imana mu mutima kuba mu birori bya mwene data umukozi w'Imana Andre mitima yacu iranezerewe cyane ni umunsi w'ibyishimo kandi ni ngombwa ngo tunezerwe Dawidi hari ijambo yavuze Zaburi ya 36 yaravuze ngo kubw'uburakari bw'Uwiteka n'ubw'akanya gato ngo ari ku rukundo rw'uwo mwami ruzana ubugingo ijambo rikubwira ngo hari kurira gusa kwararira umuntu nijoro ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga imitima yacu iranezerewe twe tuguha ubu bese byaturenze mbese ubu ndumva ibintu bidasanzwe turumva turi muri Zaburi ngo n'ubw'ijoro ryara hari ryarariye mwene data ari umusiriba ariko turimo turabona ari magenda rirenga imitima yacu yanezerewe Imana amuhore ibaha umugisha nimutureke utwatwe twagiye mu cyumba cyo hejuru murakoze turi kumwe n'umukozi w'Imana Janvier umuvugabutumwa nawe ukunzwe mu Rwanda ndetse no mu mahanga nawe yatashye buno bukwe Janvier tuguhaye ikaze rero muri ubu bukwe murakoze cyane mukozi w'Imana yego hanyuma hari abantu bari bakurikiranye irembo rye bari kureba ibi birori by'umukozi w'Imana Andre niki cyagushimishije gusa ubundi ubukwe n'Imana irabwemera kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo ubukwe bwubahwe na bose ubukwe rero ni ikintu cyiza cyane rero ndanezerewe cyane kubw'ubukwe bwa umuvandimwe Andre umukozi w'Imana umuvugabutumwa kandi ikindi kinejeje ni ukubona abantu baje ari benshi bangana gutya bamugaragiye turanezerewe cyane ya turanezere kabisa amen murakoze cyane ya aha turi kumwe n'abantu bose hano benshi turagenda tubabaza namwe mwitwa abandi ubundi babakurikiye nitwa Kabagema Boniface sengera mu cyaha hafi mwa DPR muri Korali Sayuni nanye natashye ubukwe bwa Andre Imana Andre kandi nejejwe n'ubukwe bwe haciye ama weekend menshi y'ubukwe ariko uyu munsi ni weekend ya Andre ibyo rero biduteye kunezerwa turishimye mbese namwe murabibona ko twishimye cyane Yesu abaha umugisha barabona ko wabyambariye amen amen abantu ntufite ugaba ko abantu bizera gake bari bubone wambaye urunigi bakagira ngo wahinduye kwizera oya mbere yuko twizera Kristo turi abanyarwanda twizeye dufite aho tuvuye kandi uyu ni umuco wa kinyarwanda ntabwo twagiye kure yo kwizera kuko uyu ni umuco wa kinyarwanda ahubwo basubiza ati kwizera kuba mu mutima naho imyambaro ni imyambaro niko kuri rwose amen ubwo nanjye kashyizemo amwe mwitwa bande abakurikira irembo rigera muganga Theodore Baziste niki kigushimishije uyu munsi icyanshimishije cya mbere ni uko turi kumwe kandi ikiyongeyeho nawe uri kumbaza ruva tunejejwe n'Imana no kubona abahanuzi bumva batahuke bwa Andre nawe uri umuhanuzi umukozi w'Imana
twese muri rusange nicyo nikibanje kudushimisha nuko weekend imana yaduhaye natwe dushaka ndere nawe yayibonye yayihawe ubu rero nukuvuga ngo kera bamwiringiraga bari mu mahoro tumufite nitwifuza undi murengezi imisozi itaragira itararemwa isi itarabumbwa uhereye kera kose aruko yahose no niryo zina yes mwe mwitwa bande njyewe nitwa Theo ngira ngo uranze ndashimira Imana ku bwa mwene data ndere ya bakoze ubukwe ndumva nishimye ya niki kigushimishije uyu munsi ndabona nawe wabyambariye uri mu bihe bidasanzwe cyambere kinshimishije nuko Andrea yarinze ubuhamya bwe buriya iyo umuntu ageze mu myaka 30 cyangwa 30 ningaye akirinze ubuhamya kubaha Imana akaba mu mwanya wo kubaha Imana Imana iramumwakura nawe shimishijwe nuko mbona twese abantu bara twabukereye Andrea yameze neza turasa neza kandi urabona ko ari abagabo b'ibikwerere ababyeyi bakenyeye ubu bukwe burimo Imana amen bibiliya iravuze ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere ndere hari iki Imana yari yamuvuzeho none cyasohoye hari agakora zikavuga ngo yari yarabitubwiye Imana none rabikoze Imana tuhereje icyubahiro icyubahiro ni cy'Uwiteka amen murakoze cyane asante nicyogere mu nkuba ndi intwari ngotanyi zamenye amazina yange nitwa Bienvenue Damutus cyangwa se Bienvenue by'Imana cyangwa se Damutus udatekereza abahanzi ihuro ihundo umuhari umuhoro mu rugo iteka bibane namwe banje kubifuriza amahoro n'amahirwe bihindaga na twabihindiye munsi ndiba nanduru ntanyuranye n'ibyateganijwe tubane natwe twese mu magambo ari buvuge guhangaha mu byo tubusangira ahangaha ibiribwa n'ibinyobwa turabisengera cyane mwami wo mu ijuru kugira ngo ugeze ubihumanze ubimwisha kandi mwami twirukanye icyo cyose cyaba kirogoya muri itoraniro riri ahangaha turakirukanye turagiheje kigende kibwiyo ngiyo kuko hano turi mbere y'ubwiza bwawe ikibi cyose ntikihagire turi abantu baje tuvuyemo turacyarisa igikorwa cyacuraga amanarinanga muraho abaneza naho cyane ujyuwayo yego urakoze kandi turagukunda urakoze cyane izirirwe yego ibiganiro biri munsi byose ni byawe ndetse n'amazi yego iyi ni intego abasaza rero bose baratetse yego bari mu kari yego ahagaze ku nkingi y'amacumu yego ndetse mu mwanya turagaruka tubavugaho baraba bageze aho kanagaze ikamumwashe yego ababyeyi yego aho abandi bene bicuba yego babasaza bakabena amacumu yego aba bana uyu ni umuseko yego aruseke aruseke yego uruhindiro rwarese imana ishimwe abahawuganijwe kandi zibazakamishijwe abakobwa yego amasuku muraho urabona yego aba rero abacunzi bacu aba rero bakira abacumi abandi batambyi abo bose batwegera kuko abahungu ariko kugira ngo umukirigitananga nagerageze agufashe kugira ngo ugire uvugire cyangwa se agutiza kandi kutujya twinshi bataza kubona ikaduhira akanyamuninombe turaho ntagikuba ntasitaje yego ndakugaraga abana aba ngaba ni intwari zijya mu kwenya aba ni bakamara bacu yego abandi batangaba yikora kumaze umaze icyakora ibyo mwazana ibyo kandi bwo kunihanga ezi kuta zimana ibihurire iriya ni inkanga z'akarere ka bigira kibu ukamenya rero ko ukamenya ko mu icyanire ryayo hagiyemo imizi ino y'igitorwa icyanire wa karindwi igabanuka kimwe cya cumi icyanire ari amacupa makumyabiri iyo ukunda ikigali cyo kujyayo ariko rekomande ni isekuru ku banyamadini bera abiye bajye abanyamadini baza kumva tumye kuvuga ngo inzoga inzoga mugire ngo tumubutwa ntabwo tuza kubyinira ku gutwa kuko twa muri za rengo ntituri buvuge ngo umuto usomye ubyare ubwo nawe nagukundiye kuza kumufasha kandi nzasabisha yego rwose naramukoshe ubu ntabwo uzi kujya mu jisho ndabaho uzagira ikintu usaba kirenze icyo gikora uyu munsi mutuma bakomeye ndabigukorera rwose yeah
yewe bakana muji urakoze cyane eh kana muji urayira ngo yitegeze se eh wabonye uko ndimo nakirwa wa ubonye uko ntabagizwe umuryango w'ifura aha ubonye igihugu ariro musabye umuntu karambe nta tapu yego ushaka kuri mutagara yego hari abantu benshi wenda bakiriho twatamenye mutagara yego ariko muri yego n'isuko yazo muri ya murishyo ariko uri ya murishyo yego uragenda kuri ya shape ishakwe ikaba ingoma iba mu mwami yego uriya rero ubundi ngira uko ndyamahajya nuko mbyuka yego ndetse ndi bubuge ngo ndibangura sindi umwami ariko kera nava mu buhinzi nari umuhinzi yego ndagira ngo urumubwire ngo uyu mwanya yego ugiye kuza kuguha umwanya witambura yego uyorosa yego igaragaza yego ntugaragaza amatwi
niba utegutetero yasarura niba umbwiza umunwa niba umbwiza uruvugiro bigarusa n'inzindaro yayindi ipfundikiwe ipfundikira igisabo iyo bagiye gucunga yego muriya rero ngiye kare nabanje kwihumura yego maze kwihumura ngihopfora yego maze kwihopfora nanjye ndigaragaza ndakwicara ku nteko ariko ku nteko naho ngabire bakazigabana yego nawe ndebe ko wakira itabara yego bamasipirani banyigisha arabwira yego ujye ukora ibyiza kugira ngo ibita gutanga imbere kugira ngo ejo n'ejo bundi utazarira ikizigane yego ndahogera mo mwatugaragarije kuva ku muharuro wanyu kugera mu cyicaro unyemerere kandi mu izina ryanjye bwite no mu izina ry'umuryango wa Faustini n'Agapira naje mpagarariye tubashimire ko mwamenye ko turi abashyitsi mukatuzimanira ibyo bivugiye ko uyu muryango wa Danieli na Sibomana turabazi mugira amafunguro y'abashonji ariko tubashimira ko mugira n'amazimano y'abashyitsi bateka ikirambi bakaganira murakayahorane kayahorane nawe ni wagwa amashyi ugize uti wanyeretse umuryango wanzimaniye neza kandi umurikiye umutagara ndetse n'abakaraza babo natwe iwacu iyo duturuka ni igicumbi gicumbi kiri umuco abakaraza ntabwo babaye uburiza kubabona mu maso yacu umurishyo unoshereza turawuzi inyahura turayigira ese kanyange wabonye uriya mutagara mbere y'uko nkomeza wabonye iki urakoze cyane muraho nkumburwa nkunda kagira imana usabye umuntu wabanza akakubwira iriya ngoma iriya ngoma hariya hejuru igira uruhanga ikagira urutsike ikagira amatwi ihariya bashyira imirishyo ikagira akaboko ikagira urubavu ikagira umutima hanyuma hasi ikagira indi baso mu yandi magambo iriya ngoma ni umuntu wicaye uwo tuzimanye rero mutagara w'ingoma umurishyo w'ingoma ni ukuvuga ko dushyize ku mutima nicyo cyizere natwe tugize kandi aduteze tumuteze yombi kandi twizera ko atureba kandi yamara kuvuga igihugu cyose kikayitaba hanyuma tukagira n'umutsindo turizera ko rero turi butaha n'umutsindo murakoze ingabo zigatinduka nshuti yanjye Rugwiza Ngoga uvuze ibyo gutinduka unyibutsa ko natwe mu bo twibaruka abajya ku nkiko batuma dutora itiro mugira abajya gutwumira ibitero turabagira bagiye mu rweya mu rweya babayo kandi mu itsibaniro ntabwo batinya guca amaraka ntibatinya ururago ntibatinya ururago inshuti yanjye ntabwo ujya uvuga ubusa kandi wururutse umenye ko uri kumwe n'abatoya oya ndabikora ariyo ngaho jyambere inshuti yanjye rero watubwiye yuko ufite ibirori kandi twaje tubizi ntabwo bitugwiririye umuryango w'imfura ntabwo twabagenderera inkokora zireba inyuma turashaka kubatwerera by'umuco gutwerera Gapira Diodone yambwiye ngo nkubwire ko atari ugutwerera abakene ahubwo abafite n'imwe mwongererwa yantumye ngo nongere ibintu mu bindi umunyakigega ntigire hino akikira imisoto uyu mwana ntabwo ari umwikorezi uyu muhungu ufite imbaraga hariza uyu mwana si umwikorezi yikoreye basohotse kugenda yikoreye basaza be ariko umuryango wamubwiye ngo ajya mperezi ariko yaza n'umubare nagira ngo rero aze ubanze umusuhuze kandi atinyuka ataza kugira isi itarakunganisha agira umuhungu uzanira ipfu y'umunyu nk'umukazana kugira ngo ntazamwubira akagira igihe akabura igihango ukirebe kuri ugeze ubu ngaho jyambere ngaho igendere nirwaneho hano hano yanjye rero mubyeyi Rugwiza Ngoga muragahorana ibirori wavuze ibyo gushyingira ndavuga nti ndagutwerera nshyigikire kandi umusanzu wose wansaba yaba uwo gushaka injyariro
yabo kurema bifunga yaba abaremerera ntabwo twakutetereza kuri imfura tukabizindi uhare na yombi ingoma yawe ibaye nyahura uko nuko ngaho nawe genda uwe mu bihumuriza urakabya uti mutuze wicara ugubwe neza umwe kuhetwe neza muzamushimire ejo ariko nanone umuhundi nzugugize iwanjye niyo uyitegeka iyi ngiyo uvuze ko ari intwerera ni intwerera irajya mu kigega yego ijya mu kigega irasanga ibishaza nugaruka nzayigusogongezaho iyo uzagaruka uje kuvumba cyangwa uje kunywera oya sinzakuvumba ahubwo nzakunywera uzaze kunywera iteka ryose ibitaramo byose wagira yaba yabirava n'uruhekereza nta buryo meza iyo rwose barakabyara uzaza ngutege inkumi imana izakugisha genda mukesha hanyuma rero ufite yamaje kugwiza ngoga kuriya nta muryango utagira inkomoko yego iwacu turi umuryango wagagaje kandi uva indi imwe ufite kujya no guturuka dufite iyo tujya kandi dufite iyo duturutse yego nagira ngo iyo ngirigisi yo kukwibwira birambuye ihe kanyandekwe ariko mfite n'abandi bataramye barimo kana mugire ni kumwe na Yohana ni kumwe na Ngango abo bose n'iyisi bureba bakereye kukuganirira ubwo ndabifuriza kugwiza bw'amazu yacu batazatwibeshyaho hanyuma mbone nanzike nganire reka nibamuha amashyi ariko nanjye reka babivuge nganditse ahangaha nicaye mu nganji babana bo ku muhanda utangira ngo ni ikinyarwanda bica rirya jambo ni koce urakoze cyane nk'uko bivuze turi abasinga batari abasigano tukaba abasinga b'abasizi ubundi turimo batatu hari abasinga bitwa ababyara abami hakaba abanukamishyo hakaba n'abagahe twebwe rero turi abasinga ababyara abami hanyuma yarambwiye ngo mbabwire abo twirata mu muryango wa mbere twirata n'abaduhoranira urugo rw'abanyobwa bibugaragara mbasaba ariko babanze babaramutse n'impundu kandi ziririkize abaduhoranira urugo rw'abanyobwa bibugaragara impundu ni gatatu harabura rimwe barakoze cyane mpamvu rero twirata abaduhoranira urugo rw'abanyabugabo bugaragara ni ukubera umukurambere twubaha cyane mu muryango witwa Nyirarumaga Nyirarumaga rero akaba ari we wahimbye uburyo amateka y'u Rwanda atazibagirana akaba yarahimbye ibisigo rero byitwa ibisigo by'impakanizi ni ibisigo bibika amateka y'u Rwanda ni ukuvuga ni amateka y'abami kandi biyakurikiranye hanyuma ahimba n'uburyo bwitwa ibisigo by'ibyanzu ni ibisigo bivuga amateka y'abami atari ngombwa ko biyakurikiranye avuga n'ibisigo by'ikobyo ibisigo bivuga amateka y'umwami aho rutuye ubu rero agiriyeho ni imisozi itandatu itatu iri mu itandatu iri mu Buganza bwa ruguru n'itandatu iri mu Buganza i Gasabo iyo rero dukomokaho ubwo mu Bwanacyambwe hanyuma hakurya ya Muhazi undi ni Muhazi ntabwo ari Muhazi ni Muhazi naho inka za Gihanga zashokaga zigahaga iyo misozi rero itandatu yo hakurya y'iwacu ngo ni Nyanza na Nyansenge ni Kayanga na Karagari ni Rwesero na Kanyogote tukaba ariho dukomoka hanyuma iyi Gasabo ikaba Rutunga na Gasabo Gicaca na Gisasa Gikomero na Shango naho rero dukomoka umwe muri iyo ukaba ari wo wari ushinzwe kwakira imisezero y'abami Cyirima Mutara n'abagabekazi ba Bukurabo bwabo nubwo nta Cyirima wahagiye hakaba rero ubu ngubu hatuye wahagiye wa mbere ni Kigeli Mukobanya
ni wa Kigeri bose uretse Kigeri ndahindurwa ni Kigeri mukobanya ni Kigeri nyamuheshera Kigeri ndabarasa na ba Mutara ni Mutara wa mbere se mugeshi Mutara rwogera n'abagabe kazi hari Kanjogera akaba Rwesero bakaba bari nyasege yo kugira imana rero niyo misozi dutuyeho naho ngaho dukomoka amazuna atatu na basinga babyara bami na bagahe n'abanduka mishyo murakoze cyane kanunuka amajwi anyuranya ujya mu kinyarwanda cyiza nta muntu ucecekesha imfura yego ahubwo turagira tuti kuce yego gerageza abantu bawe rero batuze borohe inganzo igaruke yego hanyuma tuvuge tuganire unsabye bikunda urakoze cyane amen urakabyara hanyuma rero ushuti yanjye rugwiza ngoga wagize uti ibirori byo gusabisha umukobwa ntiwambwiye izina rye ariko nzi ko utabyara ibinege kandi uragahorana ibirori bisabisha kubera yuko ukuboko kwishyiga abicyasha kumuryango no kumushuka kandi natwe abahungu bacu kuko umukobwa bakwishyiga abagabo bakagumirwa abacu ntibakagukorera utyo kugira utazagwiza abagisibo wafurawe rero nagira ngo nkubwire ko uyu munsi utaza gutegereza abandi bashyitsi baza kuza kugusaba umugeni buriya twabanye neza abashyitsi wari ufite nitwe batoranyije baradutuma ubu turi abashyitsi bagerwe no kugusaba umugeni tujyaho tugusaba ubwo burenganzira n'ubitwemerera tugutereke inzoga nyisogongere uyitsinze uriho nikunyura mbona nkunyura nkubwire iryo jambo ngaho icyo uruhu kutubwira ko numva ko nsanga ko nkumva bibona kandi ejo n'ejo bundi icyo ukora nyamara ahubwo sinzi yego njyewe rero ndahari kandi ndazi yego gusa nagira ngo nkubwire ijambo yego kuko nawe uhinduye imvugo yego ntunguye uvuze ko hatagisabye abandi ari wowe cyangwa se umuryango wasabaga ari wowe wakire nyambere yego washongoye kugira ngo ushumbire yego ibyo reka mbikwemerera ariko reka mbanze nkubwire nanjye ngo tubibande uze kumenya iyo usaba umenye inkomoko umenye ibyiciro ndetse umenye n'urukiryo akomokaho yego ninjye nanakubwira ngo umenye ko ari ninjye yego mu ndimi z'amahanga ni karite yego fayida tugira umuvugizi w'umuryango yego kandi ni karemano k'abami yego aka gasozi kacu yego arakakubwira uko kare yego iyo gasozi kasumbye iyindi katurusha uruhembe yego iyo karusha utundi uruhembe katurusha no gucyura ishya yego iyo bacyuye ishya ducyuza ubuhoro tukaba nka wa mupfumu warashibara yagize ikirera akarasibara yego reka mubwire rero umutwe waza urakabyara muraho abasinga dusangiye isano muraho cyane kuri jyewe na Rugwiza ngoga n'abandi turi hano twebwe dusanzwe tubizi ariko ndibaza ko namwe abo ndeba aho ngaho nashoboye kumenya neza musanzwe mubizi ariko kugira ngo niba hari abari inyuma aho ngaho batabizi dusangiye isano natwe turimo abasinga muri zanzu zose bavuze barimo abanukamishyo abagahe n'abandi bose ariko kugira harimo n'abagwabiro harimo n'abacundi harimo n'abahabwa n'abandi n'abandi dusangiye isano rero kandi izacu hagati yanyu natwe zeze kera si ngombwa kwirirwa twongera kuzeza zeze kera maze rero ubwo burya ngo akanyoni musangira ntukarya dusangiye isano nyine twarasangiye ubwo ntitwabarya namwe ntimwaturye abatabizi babimenye rwose maze rero naho ngaho nagira ngo nshingire dusangiye isano rwose kandi izakomeze ni nayo mpamvu turi aha ngaha n'ubwo iyo tuyikomeze nyine aho niho dukomoka rero aho niho twama ariko ubundi dufite igicumbi cyacu gikuru ni ku Kamonyi hakaba ku murwa w'umuriro aho ni ku murwa w'umuriro turi bamwe rero kuko umuriro wa Gihanga wavuga ku umwe w'abanyarwanda utari ubiza bimenye nibajye bumve inzira y'umuriro bakumva abami b'umuriro aribo bitwa abayuhi bajye bamenya ko babaga ari abami bashinzwe inzira y'umuriro umuriro ukaba ari ubumwe bw'abanyarwanda guhera kuri Gihanga niwe awucanye awucanira ibuhanga kwa Gihanga mu Buhoma
ubaho guhera ku ngoma ya Gihanga wazimye ejo bundi mu 1936 ujimijwe n'ababiriki. Ubumwe bw'abanyarwanda nibwo bwari bugiye koko umuntu w'abanyarwanda bajimijwe, kandi ingaruka zabo twazibonye ku bicyoge kugeza n'ubu turacyazirimo, tuzanazivamo bitugoye kandi zakwiriye n'akarere kose. Ni uko ababiriki bajimije umuriro wa Gihanga. Uwo muriro wacanwe na Gihanga, ingoma kuva kuri Gihanga kugeza ku ngoma ya Yuhi Musinga muri 1931 kugeza ku ngoma ya Rudahigwa muri 1936 nibwo bawujimije. Uwo muriro wacanwaga n'Abagesera, niko kari akazi kabo. Abagesera bakajya guca ibiti by'iminyinya bakabica ahantu bita Imageragere. Ako niko kari akazi kabo. Uwo muriro rero wabaga hano iwacu ku Kamonyi. Kamonyi ni umurwa w'umuriro kimwe n'ahitwa Igihara. Ubwo rero bivuze ko abami b'umuriro bose barahaturaga, kereka wabaye umwami w'umuriro mbere y'ivugururwa ry'ubwira. Uwo ni Yuhi Musinga. Abandi ba na Yuhi Gahima, abandi ba Yuhi bose bahagize imirwa, kuko ni ku murwa w'umuriro nyine. Imirwa y'umuriro yari ibiri, yari ku Kamonyi hariya nyine, ikaba n'Igihara n'ubundi ni hafi yabo. Ubwo bivuze ko Yuhi Mazimpaka yari ahatuye, ngira ngo ntawe utazi ku ijuru rya Kamonyi, n'utarahagera ajya wumva. Yee, ubwo rero na Yuhi Gahindiro nawe yari ahatuye, yewe na Yuhi Musinga yari ahatuye, kuko bari abami b'umuriro. Yee, aho rero n'abandi bami kuko bagomba gushyigikira ubumwe bw'Abanyarwanda nubwo batari mu nshingano zabo, ariko nabyo kuko ari inzira z'ubwiru, kandi umwami ni umurinzi mukuru w'ubwiru, nk'uko Perezida wa Repubulika ari umurinzi w'iki? W'itegeko nshinga. Umwami yabaga ari umurinzi w'ubwiru. Ubwo rero biri mu nzira y'ubwiru, umwami wese n'ubundi ashinzwe ubwo bwiru bw'umuriro, nubwo abandi bami bafite ibindi bashinzwe. Henura ntabwo bihenura, ntabwo bambara amahenura. Hoya ntibambara n'inkweto ndende, kandi mbehe yanyu nayishimye. Bari mu bigwi, numvise ari ikigeni. Mumwo, reka maze ngucira akagani. Ejo bwo naganiriye n'umuntu kuri Mahoko, numva ni umubyeyi wabwiraga mugenzi we ngo ukabona mbyara ntuze kunsura. Yego. Mugenzi aravuga ngo ariko nubwo ubyaye ntagusuye. Amazi gurubine ni umugaba? Yego. Yarakubazaga? Yewe, nawe kwa amazi gurubine ngo waba uri urumwo, noneho nawe ukagasura. Amazi gurubine ntabwo ntabwo ni muno, ni umugaba, ni umwo. Yee, Rugwizangoga ndagushimira ko umpa iteto, kandi ukanzikira kukugira uti uhinure uti usome usubire. Nagira ngo mvuge ko Rugwizangoga atari bwo bwa mbere atugirira neza. Nagira ngo mvuge ko Faida atari bwo bwa mbere turasa naho. Nagira ngo mvuge ko Danieli atari bwo bwa mbere twimana. Nagira ngo mvuge ko bariya ababyeyi atari bwo bwa mbere baduha impundu, ahubwo nakagaruka. Mubyeyi Rugwizangoga, abana waduhaye ubwo twagusabaga umugeni mu myaka yatambutse wabatongereye neza, utubwira yuko ari ba nyiramirimo atari ba cyaradamaraye, tubwira ko ari abaje kudukura mu cyiciro twarimo ngo tujye mu cy'imbere. Ubu ngubu twarazamutse, ntitukiri hahandi mu busigi, turasatira icyiciro urimo, turi mu cyiciro kiri munsi y'icyawe, ariko ibyo byose tukabikesha amaboko waduhaye. Uyu munsi rero Gapira Diodone uhagarariye umuryango wa Faustine Bazamemwa yambwiye ati abana bakazana banjye mubamenyera amapfukire baze gutambuka Rugwizangoga babone, arebe ko tutarata inkongoro ahubwo twerekana abazinyweraho. Nagira ngo mwese bakazana bacu mushyikire ibiseke birimo amapfukire umuryango wabahaye, mutere intambwe babarinde ibizibanzira mukangizira imirindi muze mbere keswa. Ibaze wabererekere hariya bino ureba abana bawe, kandi dufatane nabifotoje nawe. Urabo umwana wawe neza, uwo mukobwa mukuru wadushingiye bambe, uwo wamukurikiye, uramukakiye, uwo wa gatatu, uraho nyirasa, uwo wa kane, nguwa gatanu, uzi no guca bugufi Imana, nguwa gatandatu, dore inzobe nziza, dore ubwiza bugihanye Rugwizangoga. Rugwizangoga nifotoreze shya, hagarara uruhande rwanjye, iyo turi kumwe ndanyurwa. Udufotore ubyitondeye kandi ubyitayeho. Aba ni ibikaro wahindura inzobe. Rugwizangoga
ubuhari ive bukwana baba yaduhase baretse nkaza kukubwira aya mafukira ageze mu ageze mu gahotegeka rero bageze mu mikiri yego shaka mubaki kandi mutange n'amashyirika abantu bagutse komeza komeza hivi musabye mu karame mu wagira ngo kirimo inzoga nziza iva mu rutoki rw'ingaga rw'umuryango w'iwacu kwa Faustine ariko tuza gato umugeni utaga n'ibigina yego ibigina ni amashyo y'ishyamba yego utazangirana mu ishyo ry'ubushishi yego ejo bundi abana barabimbaje ngo ishyo ry'imibu ryitwa ngo ikintu ni ibikwikwe ishyo ry'ubushishi ni iki ni ikiguri yego manishe heza ndashaje ariko ndacyumva nubwo zige numvira munsi na zamara uvuze utyo menyebutsa ko dufite imigamba urusura utaka ntabwo nakugiriye mu kuko inzuki zo ntabwo zigira ishyo ahubwo zigira iki irumbu kandi irumbu rifite umwami iyo ribuhuze ryitwa mambe iby'iwacu samambe uhari na yombi sha iyo urayisobanye uko no nta muziritsi uraha hazi muziritsi wa vino uyu munsi arapfundura abahanga Bienvenue Damutuse niwe umaze iminsi atoza biwacu natube hafi abatozwa mwicara abatoza bakore natube hafi ko nuko kuraho urupfuko twishinga umuheha niturangiza turayumva kanyana ryiye werekeze hirya iriya tuzatera icyasha kugira ngo urashaka kwanga ko friza bitazamera utazamera nka wa munyengorane ngo wakoze mu jipo ry'umwami kandi neza yerekeza hirya mu butansinda ubucyanye w'uturwana butansinda yerekeza muri buriya butansinda buriya bugabo atazagira ikidutsinda aho ngaho bityo aratera za muzinga y'ukuri kandi ni umuhanga nta sesagura inzoga harabamena hasi ukagira ngo barakoreramo imirimo yombi bamushyize rwagati umwizeye imyaka yo konona yarayirenze usukushweka usigura umuriro uyu ni intore n'umugabo wihaye ntumurembe cyo mpereza muhereza rwizangoga nguhaye na yombi uri umutware ndakumutse so mutobororo nawe niba guherekeza sangire nubwo ntamenye igihe imaze mu rwina byabazwe umwenzi ariko yarenze umutoboro oya ukwisa biragaragara ukuri ifite impiza nziza ifite ijisho ngaho rero twumve twikize ikizi bakame yego ariko batware manywa byiza uburyo urenga barutunda rwacu ushatse warwinjiramo ukuri ariya mu majyaruguru y'uburengerazuba niba bajya bavuga bagiye gucuruza ngo bagiye gushagarisha yego nawe injira muri shagari urakabyare shyira aha ngaha ku rugata rudahirika kandi uhashyira uruho n'umubirikira gumya akomere shyira ngaha nanjye nagumya ngahata amabondo bira Diyodoni kuko ari buba ku ruhembe rw'uyu muryango yahise amuha ikiganza cy'ishimwe ibikwerere by'amasonga bamuha amashyi bagira byano biniho ibirezi bamuha impundu ariko gapira Diyodoni aramubaza ati ko wavutse usanga umuryango wacu tugira amaziri washimye he wakunze nde ati wamukundiye iki umwana ngo adusubize arasuka kuri kimeza aduhamiriza ko umuryango wa Sibomana yawurangiwe na nyirasenge akamubwira ko kwa Danyeli senge yumva ari imfura duhirana kandi duhuje amaziri amubwira ko ari umuryango wibaruka shyashya amubwira yuko abakobwa banyu bameze nk'abaheburayokazi batajya mu byuma iyo babyara aramubwira ati nukenera kuva mu kirambi uzagana uwo muryango kuko ari imfura dushima umwana bwo nibyo byamutinyuye kubagenderera akihagera yahasanze umwari Claudine Tuyisenge ati namushimiye ibintu byinshi atari ko uyu munsi muranyemerera mbabwira ibintu bitatu gusa ati cya mbere nashimiye Tuyisenge ni umwete n'umurava agira ku murimo ati cya kabiri ni umuco n'uburere ubona ko mora kuba mwibarutse ati cya gatatu iyo nganira na Tuyisenge mwumva ni inama zubaka igihugu ndetse n'imiryango ati none babyeyi niba njye na masenge turanyuze ukubiri n'ukuri ni munsabire uwo zubake nishime umuryango warasakawe uramushima ushimangira yuko
nyirasenge yamuyoboye inzira y'ukuri kandi adushimye aho turya yagannye aho twashakaga. Twahagurukanye umugambi wo kubagenderera, twaje turi isibo tubasaba irembo ry'umuco ryinjira impano rigasohoka umugeni. Muri duhaye twanifatishije umuco wundi, aho twagiye mu nka tukareba inyana y'ibihogo tukayishoreza urwirungu rw'umugoroba ngo itabe ntirukure, irembo turarifata. Hanyuma tugirana isezerano ko uyu munsi tuzabagendera ku mpuzandengo ingana gutya namwe muri aho, hanyuma tukanama na uyu muhungu tukamukura mu kirambi kugira ngo atazaharambya bikamutera kugumirwa. None rero mubyeyi Rugwizangoga, nishimiye cyane kugusanga ku ruhembe rw'abo tugiye kuganira. Nakubonye nibuka urugamba twabanyemo, nibutse ubugu twabuguzanyije, nibutse kwibuguza ryacu njye nawe ntabizagere ku muvuno ngo acundi sendondi cyangwa ngo amutebe cyangwa amutere impaga. Nibuka ko byaranzwe no kujya umujyo umwe kenshi na kenshi ukamberekera ngacyura inganji ngataha nishimye. Nibwo mvuze ngo reka ngusange hamwe nyiri cyo ngukesha maze nguhe icyifuzo. Mubyeyi Rugwizangoga, icyifuzo cyacu rukumbi njye n'abatwazanye ndetse n'abasigaye inyuma, dufite ubukene, dukeneye ko mwaturema amaboko mukatwunga inkokora, hanyuma mukadukenura ku mbuto muntu. Mbuto muntu tubasaba ni uyu mwana ubakomoka urukiryi Tuyisenge Claudine, tukabona umukazana ukabona umukwe, hanyuma njye nawe ejo bundi twacogora abaziberuka bakazadukorera mu ngata kandi bakazaba ku nkiko z'iki gihugu kikazahora n'ubwema n'ubwemarire mu mutekano. Yemere rero umusozo w'iri jambo mutiri ku muntu wanditse ibaruwa isaba indonke z'isi. Hepfo yashoje avuga ngo mu gihe ategeze isoro cyabo cyiza aba yabashimiye, murakagwire nanjye shoje abigumwamo. Hari banyu basengeye bamwigisha gucunda, komeza komeza baraza kukurya kara. Hari bamwigisha gucunda, hari bamwigisha ubuhindu, hari bamwigisha hafi aho ngaho hafi aho. Nyirasenge niyitamurire muvugane. Ndagira ngo rero ntaza gukora ibitari byanjye ukaza gusanga nitumye Masha. Yego. Ubutumire ndamutusi. Eh. Reka twumve niba ba nyirasenge hari icyo bakubwira. Kiri ubwanjye nta mugwami gitondo n'imboro. Eh. Kuko kwambere kugera ku cyumweru umwaka nta gukurikira kuzageza Yesu agarutse. Yeah. Ariko hari bene ubwite. Yego. Nubwo tugira ubugite. Yeah. Ariko hari bene ubwite. Wanteza urugata nkaba nduhutse ibitugu. Yego. Eh. Yegereza izindi hari. Reka ijye hano nze kubona kandi kazi mu kanya. Eh. Hari ibikijwe inzoga kayicuruza izibigenda hari igihe nawe. Oya, bisa no kuba wakwitwa kutagira abawe. Sereka ngana ahangaha. Yego. Niba ari icyo wasobanura. Thank you.
mu migana cyangwa mu mikumbi oya inka zirabonezwa ntabwo dutera umujugujugu ntidukwa mu mikumbi cyangwa mu migana imikumbi igira intama n'ihene hanyuma imigana ikagira amacongori ntabwo tugukwera mu macongori niba rero uri butegereze imikangara kuri bene wanyu kuko nabonye muranashyitse murakwiriye ntabwo mwategereze imikangara kereka yenda zaza ari inyana zigize igihe cy'umukangara ariko ntabwo zaba ari nka mujya kwikopesha hani nka muri bangena oya si imikangara aba bose inka zabakwiragiyemo zabaye imishumi zivuye kwa base kwa basekuru ni uruhererekane rw'umuryango zishobora kuba umushumi ariko nanone zikaba supagu ugasanga ntizibavaho oya aba bose barazigaba kugira ngo utazabacikamo iyo ushaka ko inka zitagucikamo uraziga zigabira benshi uzigabira benshi bakazajya bakugurura yeah. ariko ni uragahumbu urakoze urakoze ngaho y'icyongero ba nyirasengere babyeyi ba nyirasenge w'abana muri uyu muryango cyane cyane umubyeyi nshongore twicishije bugufi imbere yanyu tubabwira ko uwo mukobwa mwakomeyeho umuhungu wacu yagize atatabonetse nanjye ntibyarema ndababwira yuko ni mu mudushyingira mutazagira irungu mwari mufite umukobwa none mugiye kubona n'umuhungu nawe azaza ari umwana wanyu mbere ndamutu wantangiye indangururamajwi hariya nkareba niba rwose bakuna muri cumu uwo bakunda nanjye bakamumpa umwana wanjye akareka ntabwo bajya mu icumu ntabwo baryunamura ko ntibaryunamika aho ruranyereye umbemo hari igihe cyageze umwana agita impunzi azamuka mumurera kugera ubwo mwajyaga mumenyera inyo baruzi mu gihe cy'ibara ry'amayisi icyo gihe ni mwebwe yibutse iri turo muraryemera yego turaryemera imana ibahire idamutuzi ngwino ariko wikorere rwose uzi igicumu kigeze ku babyeyi bidamutu wakwihuse koko ntibigeze ubikirwari n'amakuru watubwiraga yabaga atari ivumbi usa nk'abo babyeyi bagiye kumpa umugisha ukabyara muri munsi ebyiri bibiri mwagezeho gusaba umugeni no gutoragura utuntu murakagira amata murakayahorana nama uyu mwana wacu rero na Sibomana yamenyereye gutarama no gutaramirwa tukamuhunda ibihozi ni ukwitegura niba bibaye byiza akajya abona ibyo bihozo kuko yarabimenyereye ubundi ntabwo yasinzira igira hino se mwana wanjye mubwira gakuru numva nyurungano ngo bamusore ndere imana umenye neza ko inyuma yawe nta muntu uhahagaze muraza imbere ahangaha imbere y'inkingi y'iziko mugireho imbere aha gutyo inkingi y'iziko iba mu kirambi kandi murahagarara mutyo gutyo gutyo
kubera ko tutubutse abantu basobuka kandi zinkiko zabo ziratsibaza imwe ebyiri eshatu akiri ikiganza umukwe wanyu ndereye imana ngo uyu uzamura ibiganza nkameye abatwe y'abaturage uyu muhungu rero Rugwizambuga ni intore yatojwe namwambitse sandari atari uko abuze inkweto ahubwo nagira nkwereke ko uyu mwana atari manosisi nagira ngo nkwereke ko amano yatitambitse nkazatanga wizi nagira nkwereke ko ari umusore unyomotse kandi aho avuka naho atorezwa ni intore zirangwa n'ibigwi nagira ngo akore mu muhogo wumve ko atari ipupu kuvugira muri data birangora kuko usanzwe mu burere dutozwa iwacu mu muryango kwa bazanwa Faustine na Kapira Diedoni ntabwo twemererwa guca ababyeyi mu ijambo ariko niba bikunda numva hari ijambo ririmo kuni nguhaye uruvugiro nitwa Ndereyimana umuhungu wa Faustine na Kapira Diedoni ndi umuhungu mwiza ni igitangaza ni igihangange w'uyu mugeni kandi nagumye kwanyaza mudasumbwa wo mudahinyuka niba hari ku rugamba ntatirarate kuko yitwite kuko yamunze akaramata nicyo ndamukiriza nabonye yuko umukwe tubazaniye rero ntabwo yigeza byatabyata mu byaha yasanze aho barateye ishoti imandwa barasingiye uyu musaraba niyo mpamvu ariryo bendera yirata ntabwo ari umusaza ahubwo ameze nka Dawidi wajya agatamba bakamuseka ari bakavuga ati nta cyayisumba Rugwizambuga akira umukwe ikaze sha isora gukwenye Thank you.
Ikintu cya mbere ngushimira ni uko muri miliyoni zirenga cumi n'ebyiri z'Abanyarwanda umuryango wa Sibomana na Daniel ari butweretse ngo bazatubere ba mwana. Ntabwo duteze kubyicuza,
kubera ko ziriya mfura turazishima nabo barera ntibarumba icya kabiri ndagushimira ko mvuye mu majune hari abagabo bane bamaze igihe bambeshya Messi Cristiano Corona yature arambeshye ngo bazi gutsinda ibitego ubu nzajya mvuga ni hatsinze imbere y'Imana we watsinze icy'umutwe kwegukana ihogoza ry'umukobwa bwiri none rero umukazana turamubonye ndagira ngo umwegere umuramutse kandi uzirikane ko wakoye uwakoye akore yashaka reka njye kwimurira inzu maze umuhobere wongere umuhobere umugwe w'umushyira urukumbuzi ndabizi wari umukumbuye cyane umutima wateraga insigane ariko kuva uyu munsi wamukweguriye uratuje mu mutima wawe mwatanze amashyi niba ntashya ari mufite mwoka umuhobere rwose nsabye mungu niwe ugira uti funga umwana bukwasi uwakoye akora aho ashaka ahobere uhereremo umwumvishe igituza kirusha ubushyuhe dodoma na rwanda fomu nizo matora yararaga agira ati nanjye namwe gukanya inya agira ngo nsabe inkumi n'abasore bari aha ngaho babaye imyuzi wishimye haleluya indwara undi yese yapfiriye umwe yakwemera akahava hanyuma rero batwereka batubwiye imitwe y'amashyo igera kuri irindwi n'umunani ndarebasanga sinavambanije mbere y'imana rero ibintu bikore noneho witonze maze umuhereza urwo rurabo yemerera uhagarara aha ngaha gukoze inkoni ku mubiri wawe nzaguhunda nido nzakurinda jido ko bimeze marebegere neza nawe ufata ku gafoto uyu munsi n'uwawe maze urwo ruraba ruguhundagazeho umusanganizwa bisaba w'inzobe nziza isa na metisa akaba umunyarwandakazi wuje ibyangombwa umwadeperi wuzuye nta byo gusokoza agombera asara umusatsi we ni natirere uwiteka yaramusingirije agana rozariya gicanda bamukomera amashyi amashyi yose maze imana wabonye parakanta vipe gira icyo ugura kuvuga ndagira ngo rwose umwambike niyo mpeta niyo urukundo ruzahoraho iteka ryose n'impeta kandi izira umukunja kubera ko urwo umukunda ruzira konji ntuzigere umukozi inkoni ku mubiri we ahubwo uzamuhata amata umurinde jido nk'abapagani ngaho yimwambike ati iri ni ipingu nagupangiye umutima wanjye ntuzawusohokamo ukatiwe igifungo cya burundu muri jyewe kujurira n'imbere y'umunsi umwe ati kandi uba warenze amwambika impeta numva amashyi n'impundu bavuga yuko abeza babyiruka mu myaka yose nyamara wowe hogoza n'ubu ntabwo uragahinduka ayiwe bituma imana hari impano yateguye nagira ngo se uyifite ayimwegereze igikundiro nagusanze mu birori maze mbona userutse neza genda wambika umunega cyo dukunde kutwibuka bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro fata iyo foto rero imara akagira imana nkurata nyamibwa y'igikundiro iyo ni impano yaguteguriye agaciro gakomeye cyane ngo harimo kigali convention center yashyizemo mpc plaza ngo kandi harimo ibyiza byose uzigera wifuza mu buzima bwawe aturi iminsi wanjye ntabwo wamurika ku mahanga n'imbere y'abantu benshi n'igihe wamurikiye bituma nguturanya nkwambika impeta y'urudaca hari impano mutemba shyushya umutereka amata agenewe rudasumbwa burya ngo yamuteye imitoma imutaha ku mutima atakira mugabo nagabiwe na rugira ndabizi mu ruhumbira jana rw'imbaga iteraniye aha ngaha
wa misemo mu bakobwa batuye isi yose usanga ari jyewe ukubereye mashima saba narakatsindwa na nyagasana nakagiye tugakwiye yewe mpamagarira ababyeyi babyaye mutemba shusho muterekamata nagira ngo ababyeyi umwamikazi begere bugufi maze ubashyiriza impano bateguriye Andrea ambwiye ati arashaka gushimira ababyeyi bamwibarukiye umugore mwiza nagira ngo ahereye kuri nyirabukwe kuri papa wabyaye mutemba shusho uko niko kuri reka asabe papa apanze imigisha ntabyo kupimbura kuko ari bya gipagani no mu pato anyemerera tere ntabwo atambuke muhagarare ngaho abo ni ba Belser imo bavutse batifatira ko mugabo ashitseyo ngo yo batuma gasoda bakitirishwa kuri butike kugira ngo atere umuto mu materete nibo temuka mukama wishiko kweba no kuri kwa mukama mubashikiriza impano zanditse ko buri wese ari burabe izina ryiwe sibyo umuntu afite izo mpano mugende mubahenze bafatire hamwe ifoto kwa nene muhereze impano bariko barareba umuntu yanditseho niyo yiwe abo twahamagaye abantu bazifise ntimurondere amazina kuko ziriko baruzahane nyene hereza muri mwe iyo ofisi Atanazia Shangazi Valeri Merasie Merasie Saverina Bahiri abo nabo bazire rimwe ubu ni nyirakuru Merasie babanze bazifate fati ugize ngo urarebe izina ririho muri bugurane ubahereze muraza kuzigurana buri wese arasoma izina icyo dushaka ni ifoto utugiye gusoma buri zina buri wese afata imwe udafite impano ngo uyimushyikirize tubona ahagaze afite impano umuhe impano turaza kureba izina ryiwe abo twasomye turebe fotografi abo twasomye babasubiramo bakanda bona baje bafite impano bagira ngo bamuhe nagira ngo buri wese kuri amverope yateguye imushyikirize nta kibazo reka nsabe uyu mwanya uhamagare abandi Mama Baby Sangazi Mukeshimana Pate Alice ukabitaba mwikomera amashyi murabo kubaha muri uyu muryango aragira ati mwese bagombaga impano zo kubashimira kuko mwaretse byose muhagarika indi mishinga n'indi migambi kugira ngo mubitabe mubatere iteka mubanezeze mu birori kandi koko mwakoze kuza bambwiye ngo bazagenda bahana iminsi bagende babageraho umwe ku wundi babashimira babivuze mu magambo meza aryoheye amatwi n'umutima arambwira ati ariko uzantoranyirize ngombwa nubwo yaba umwe cyangwa se babiri nzabashimira mbavuge neza mbavuge imyato mbashimira iby'imbaraga bakoze ku buzima bwa twembi umugeni arambwira ati mfite mama utagira umusumbano wa musimbura yaransabye arambwira ati mwana wa mama uzandarikire mama umbyara teri ntambwe yigire hino mushimire musezere ngende mawe nyakubyara kandi nyakugira abana abutuma nabutanga utabanza ukazabasura bakongera amashyi n'impundu warakoze yarambwiye ati ku munsi we uzaca akabogi muri iki cyicaro agushimire mu ruhame bose bahari yarambwiye ati uyu mama murenya guhorana amata ku ruhimbi warakoze kuhaba uhagarariye data ubikora neza warwanye intambara twamenye n'izo tutamenye umwana ateruye agushimire neza
yambwiye ngo agushimira wakenyeranaga imbaraga ukajya ku murimo kandi ugakora iby'imbaraga n'iby'ubutwari ntitwigeze tuburara turabikesha imbaraga zawe ntitwigeze twambara ubusa turabikesha ubuhanga bwawe ntitwigeze twandagara nta rubanda wigeze atunyuzamo ijisho ibyo byose ni imitsi yawe n'imbaraga zawe n'ubwenge bwawe ubupfura bwawe n'ubumuntu bwawe duteruye inganzo ngo tugushime uri umunyabigwi cyane mawe munsi wa mbere ataguzaga n'ishuri waryishyuye utitotomba ubikora ntawe musigana kandi iyo mishinga yose uko wayiteguraga uresheje imihiguriye intwari unyemerere tugushimire abana baragushimira baragushimira iby'imbaraga wabakoreye baragushimira kutabatari baragushimira kutagiye gushakira ubuzima ahandi ngo ubazanire undi ubarebe ikijisho uri intwari cyane dutewe ishema no kugushimira uri umunyabigwi muri twebwe ubupfura wabatoje nibwo butuma bashimwa ubumuntu wabahaye nibwo butuma bashimwa icyubahiro wabahaye nicyo gitumye babo bari bonone warakoze abateraniye hamwe duhere mama amashyi n'impundu tumushime kandi umwari warezwe neza aterura inganzo akubwira cyane ngo ntazagutenguha utere intambwe wigire hino mwana wa mama upfukame imbere ya mama tumubwirire itubanda rya nyuma tumusezere tumushimire kandi ugende yambwiye ngo ntazibagirwa iyo yabaga yagiye muri korari akagira impamvu ituma atinda iyo yakugeraga mu biganza yabonaga umureba ijisho ry'ubutoni ariko ntibibagirwe ko yakosheje inama zawe impuguro zawe warakoze ku bwa byose byiza yambwiye ngo ntazibagirwa imbabazi wamugiriye umwana yakosa none cyangwa ejo ariko iteka iyo wamusangaga hadakwiye wamutwazaga ubupfura n'ubunyangamugayo ukamuterura ku bibero ukamubwira uti kibonye iyi nzira wanyuze si yo banyura warakoze kuba mama yambwiye ngo aragushimira wamwigishije byinshi wamuhuguye byinshi kandi impamvu umuhaye irahagije ikindi kandi irabereye ntazigera kwibagirwa azahora gukunda kandi agukumbura yambwiye ngo umwemerera aguhobere agushimire ubupfura bwawe agushimire ko uri umubyeyi uri ikirenga mu beza ni wowe mwiza nyina w'umuntu ni wowe mwiza ugira inama ni wowe mwiza ugira imana kandi ni wowe mwiza ugira impanuro n'impuguro bikwiriye kandi bibereye yambwiye ngo akigupfukamye imbere yaguteguriye ikamba ryo kugushimira mbwira ikamba ry'uburere bwiza ukiri aho rwose ngo yasuku wamutoje yarayitoye ngiye yakwandikiye ku gitambaro cyera kugira ngo aguhe icyizere ko umutumye azaguhagararira neza aho umutumye azagutumikira kandi azarwana ishyaka kugira ngo uhorane icyubahiro cy'ababyeyi warakoze uri indashyikirwa mu beza azahora gushimira uri umunyabigwi kandi yambwiye ngo agufitiye urugori naryo ni ituro ryo kugushimira uri umubyeyi uragahorana ibibondo imbuga yawe izahore ikinagiraho imitavu kandi abuzukuru ntibazabura amata mu biganza bya mama warakoze mubyeyi yambwiye ngo ukiraha umusengera karifuti ka nyuma umwihererekanyabubasha nawe arifuza kuzabyara abakobwa n'abahungu bubaha imana ako karifuti wakamusengerera n'umukwe akabona icyajyaga kimuhoza iyo yabaga yashavuye umukikire ku bibero umwihererekanyabubasha nawe azabyara ihungu na kongo aka karifuti ngo nicyo kimuhoza iyo yarize urabubireba muvandimwe yesi mukomere umubyeyi amashyi ihererekanyabubasha kubyara abahungu n'abakobwa arabikwifurije no kubyara mawe warakoze kuhaba kandi ukiraha arambwira ati mfite mabukwe mubyeyi wambyariye umugabo wigire hino umwana agushimire ataguje agusanga baguha amashyi n'impundu wabyaye neza wakiriye umukazana w'ikirenga ibirenge bijya imbu kujya imbere nguyu mabukwe nguyu mubyeyi uzamenya ko umwana igise gikomanze ni wowe uzamwakira nawe uraca akabagiye muri iki cyicaro umukazana agushimire kuri mama avuye mu biganza bya mama kandi agiye mu bindi biganza by'umubyeyi mubyeyi warakoze
yambwiye ngo wamubyariye rudasumbwa umunyabigwa azahora yirata kandi azahora ashimira iteka nawe yamuteguriye ikamba ryo kumushimira ko yamubyariye umugabo uyu mwarazi ubwenge azi gushima iyo agiye kuko nibugibwa nawe aragushimira inama impuguro n'impanuro wahaye umuhungu aguciriye bugufi mubyeyi arakubashya icyubahiro arakikugomba warakoze kumubyarira umugabo uyu mwari mumwongera amashyi tumushimire arimo arasezera kandi aranagumyesha agiye mu biganza byiza kuko asanze umubyeyi umukunda kandi umwishimiye warakoze kumukunda agufitiye impano y'urugori aragushimira ko wamubyariye umukunzi kandi umutware w'icyubahiro uwateze ibyishimo bitarangira mwarakoze babyeyi murage juru muha abandi ifoto y'urwibutso babashimire mwarakoze kuba intwari barabashimira ubudasa bakomera amashyi kandi si ibyo gusa yabateguriye n'impano zo kubashimira ntabwo mwigeze mutenguha mama ntabwo mwigeze mumujya kure mwarakoze kuhaba muri abasore b'imbaraga mukecuru ntiyigeze ararihinga muhari murabizi kandi ahora yizihiwe ubashyikiriza impano tubashimire arabashimira ko mwamubereye abavandimwe beza yambwiye ngo yongeye guhitamo bibaho ko umuntu yahitamo bo bavukana ngo yakongera akabahitamo mwarakoze mwamweretse ubudasa mu buvandimwe afite byinshi byo kubashimira azakomeza bibabwire mwarakoze kumukunda no kumushyigikira muri ibi birori basubira mu byimbo Marene araherekeza umuvandimwe mukuru Pare aherekeza bakwereke ko nabo babutashye yuko yanje ubusomeshe n'abagusomeshe nawe nagusomeshe mubona ni ibinyamakuru byatashye ubukwe ngo bize kubyandika mani ibahe umugisha ngabanyiriza iyo nanga yiyumvise sinirirwa muvuga naririmba baramumenya Yeah.
marjera.